baragenderanaga ariko kuva intambara zibaye bahise duhagarara ubuzima muri makeyi twisanzuye ubuzima bwose babuhagaze nta urazuma twari tuyifite imirima hirya no hino nyine ariko intambara zibaye imirima ya kure ntabwo turayigeramo kabisa turaho mu mikeke gusa tukaba twasaba ubufasha kugira ngo turebe ko twava muri iki kibazo nyine hari harahize abantu nyine b'intwari hari harahize abantu nyine badushoboye badufite intambara badufite imbaraga ariko ku munsi wa none hari abasaza hari abapfakazi hari abadashoboye hari abarwayi abo bose bafite ubuzima nyine butirata tukaba twasaba kuko abagiraneza abagoboka mu bibazo byose ari mu buzima bugoye kabisa ahubwo tugezaho natwe twihuza kugira ngo turebe ingo zimwe zimwe nyine kugira ngo tuzitabare kuko nyine bavuga ngo kumuhana akazi buri hise abasaza kabisa baradupfanye n'abadashoboye bose tukaba dusaba nyine abagira neza ko batugoboka kugira ngo dukorerane twese duhite tubona n'ubushobozi nyine ndahari ukuntu nabo bogira twabo turima zose nyine birava mu butabazi bwayo urumva kugira ngo ubone ibintu no kuba wisanzuye turajya mu mirenge duherekezwe na FARDC ntawuzuherekezwa ngo abe yisanzuye ahacuruza izo zose kabisa ubuzima muri makeya burahagaze imyunyu yo ntitwavuga n'amasabune icyo tujyaye tubwira ni uburyo nyine bw'ubufasha bwo kurya ibindi zo bizaba bizi mu ntariye nyine zose busa naho ubivuzeho.